ndashima imana ko nahana itakura umuntu ntana kure kubaho itageza umuntu ndashimira imana nabaye guhera muri 95 turi mu nzara kugeza igihe abana banjye bakora uburaya bakajya kwicuruza nta bibatumye aba bakazi ko abantu bagira babona nkuko mu kwicuruza bakagira ngo ninge wabatumye ariko ndashimira imana ko bagezeho bakabuvamo bagashaka abagabo bakaba barubatse guhera muri 95 inzara turya kugeza muri 2018 ubwo rero ndabiyishimiye ikindi kandi ndashimira imana ko yankijije uburwayi bwo kwishimagura aho abantu batareba mu myanya y'ibanga naburwaye guhera ngishaka guhera ku mwaka umwe kugeza mu myaka 45 kuri 45 niho imana yankijije ubwo burwayi bwo kwishimagura imana irongera inkiza na diabete yumve ko nyishimiye yarandengera ntabara iyi mana iratabara muyize yankijije na kanseri muri 2008 izo ndwara yazinkijije ikurikirana muri uwo mwaka wa 2008 aho hantu muri uwo mwaka niho yazinkijije byari bingoye ku buryo abantu bambonaga umubiri waranshizeho bakabona hari ko ntazongera kuba umuntu ndetse abarebesha amaso y'umubiri bakavuga ngo wenda ndwaye virusi ya sida ariko ntago ariko byari biri nta virusi ya sida nari mfite byari ibyo bishakwe byose byari mu mubiri wanjye ndashima imana rero ko yantabaye ko ntahandi takura umuntu ndashima imana ko yubakiye abo bana hari n'abandi yashingiye inkwano ndazirya babiri imana yarandengeye rero yumve ko nyishimiye yesu niyamamare niyamamare ntari mu muryango wa yuda nashyirwe hejuru ducishwe bugufiya amen bakunzi ba iyobokamana tv iki kiganiro kirimo ubuhamya bukomeye cyane kirimo ivugabutumwa rikomeye kirimo kuba yafashe umwanya uhagije wo gusengera ibyifuzo by'abantu mbese ni ikiganiro gikomeye umuntu wese adakwiye gucikwa kurikira nawe ntucikwe kandi tugusabe ahuri please kora subscribe ku iyobokamana tv ndetse no kuri notification kugira ngo uko dusizeho ibiganiro ujye ugenda ubibona imana ibahe umugisha kurikira ntucikwe Tuti bakunzi ba iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana maze tukabasha kuganira nawe n'ubu murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira kugira ngo ibintu byose bize bigenda neza tuboneye umwanya wo kubanza kubasuhuza tubifurije ishyanihirwe mu byo mukora byose ng'Imana ihire imirimo y'amaboko yanyu aho muherereye hose yaba mu Rwanda yaba muri diaspora ndetse n'ahandi hatandukanye nibyo rero tugira ngo tuganire abatarakora subscribe please mubanze muyikore kugira ngo ibintu byose bize bigenda neza ndetse ntiwibagirwe no gukora kuri notification kugira ngo ujyuba mubambere bahita ko babona video uko tuzisize kuri iyobokamana TV reka rero tuze tuganira n'uyu mukozi w'Imana mwiriwe neza kandi muraho Yes, ashimwe. Isura imbazwa makuru. Ni meza turashimira Imana. Tubaha ikaze ku iyobokamana TV. Yego. Ninde rero tugiye kuganira muratangira mutwibwe. Nitwa Fano Rahabu ku izina ry'umwana ni Mama Fanga. Ye ni ryo nzwiho cyane. Mama Fanga. Sengera ku mudugudu wa Munini wabyawe na paruwasi ya Nyakabanda muri ADPR. Yego. Murakomeye ku Munini. Mukora iki mu murimo w'Imana? Turi abanyamasengesho. Turi n'abavuga ubutumwa muri iki gihugu no mu bindi bihugu uko umwami adushoboje. Bakunzi b'iyobokamana TV urumva uyu mubyeyi tugiye kuganira ati turi abanyamasengesho turabavuga butumwa muri iki gihugu ndetse n'ahandi uko umwami Imana adushoboje ngira ngo niyo mpamvu muri kumva ko afite ijwi ritari rinini cyane kubera yuko abamaze iminsi mwivuga butumwa hirya no hino ariko kandi nta nubwo yabura kuza kuri kora no kwiyobokamana TV kugira ngo abantu basubizwe mu imbaraga kuko icyatumye Imana imunyuza mu bintu bikomeye kwari ukugira ngo imukomeze maze imbaraga
imbaraga imuhaye zitume azaza gukomeza abandi araje rero ngo agukomeze ni byiza cyane tuguhaye ikaze kandi turakwishimiye cyane mbere yo kugira ngo nyine ikaze mwayimpaye tangira ngo tubanze dushime imana yego rwose kandi cyane mana nyiringabo mana mutwara utwara abatware mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turi imbere y'amaso yawe uyu mwanya utugiriye ubuntu utugiriye icyizere watanze ingabo nyinshi turi mu gicuku cya ninjoro watuzuye muri iki gitondo turi bazima izina ryawe rihimbazwe n'ubihimbarizwe komeza kuba mugongo mugari komeza kuduheka ku mugongo wawe ntabaritwe ahubwo izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro hagati muri twebwe na bene data turi kumwe ahangaha n'abaduteze amatwi ku isi yose haba no muri iki gihugu cy'u Rwanda hirya no hino nyirengabe Imana abayiteze kugira ngo batwumve mwami wanjye udushoboze kuguhamya Kristo Mesiya ni wa mamare oh haleluya ni wa mamare data wakoze imirimo tutari gukora waratuzuye twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro nuhimbazwe mutwara utwara abatware oh haleluya amina haleluya sifa kwa Mungu nuhimbazwe Mesiya komeza gushyirwa hejuru ducishwe bugufiya twakiriye dushima amen bakunzi biyobokamana TV ngira ngo nimwumva uburemere n'ubwiza bw'irisengesho birahita bigushyira mu mavuta yo kuza gukurikira ikiganiro tujye kugirana n'uyu mukozi w'Imana Imana ihagurukije ngo imukoreshe ibikomeye ubundi rero mama Fabu hariya ni mama Fa mama Fanga mama Fanga wow mama Fanga ni muntu ki yabayeho gute ubuhamya bwe n'ubuhe kugira ngo abadukurikiye babashe kusobanukirwa nivuga butumwa akora umuhamagaro waje gute ibyo byose ni ibintu turi buze gukurikira mu kiganiro cyiza tugiye kugirana ye kugira ngo mbagezeho ubwo buhamya no murimo nkora tugiye kubanza gusoma ijambo riri mu rwandiko rwa Yakobo yanditse igice cya mbere turasoma umurongo waho Rongo aho wa 12 haravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda Imana y'amahoro twishimire kandi Imana tuganze cyane hahirwa uwihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo ibyo yaciyemo hariri mu ijuru ibireba abantu bashobora kuba nta kintu babibonaho ariko yaguhanze ikabiri mu ijuru kabona uruganda urimo gucishwamo kandi hari igihe kugira igishoro kugira ngo uzafashe benshi banyuze muri ibyo bibazo banyuze mu mibabaro kugira ngo uzahagarare imbere yabo ubabwira ngo umwami Yesu aratabara shimye Imana rero ko yanyihanganishirije muri iyo mibabaro naciyemo nabayaho rwose kurya byari ibintu bikomeye kibazangwa ariko se ubu tuzarya mana ariko nkabifashwamo no gusenga gusenga ni imibereho gusenga ni ubuzima gusenga bifasha umuntu gusenga bimara umubabaro nabonye bihindura ibyanze guhinduka noneho rero mba muri iyo mibabaro nara abana bo muri iki gihe urubyiruko ruriho ruravuga ngo narakubiswe narakubiswe ndahondagurwa pe izi nkweto mwambara ari za boda boda ari ibiki narabicanye nkajya mvanga wenda n'udutiritiri nabonye umugira neza hari igihe umuntu yampaye igice cy'umufuka w'ibigori nkajya ntungwa n'izo mpungure nkacana izo nkweto hari igihe nanazicanye abana bakambwira hakajyamo ibyotsi mu nkono kubera bya za nkweto ndimo gucana iz'abagabo iz'abagore ibyo ntoragura byaracitse gutyo inzara iraturya nuko nkajya ncana abana bakambwira ngo ariko mangu ubu ngubu ntago uzarwara igituntu
nakundi nyine ariko gihe cyarageze guhera muri 95 turi mu buri ubwo buzima agahenge twatangiye kukabona haraho yagabanyije imisonga nko guhera muri 2017 haba hagahenge gato ariko muri 2018 na 19 nanjye ubusigaye nshyira inkono kuziko abana bakarya twambaye ubusa nkibaza ngo ubu bizagenda bite ariko umwami imana akamisha nta n'uwamenyaga ibyombamo akamisha uyu mugabo witwa Yesu ni umugabo mwiza cyane ni umugabo w'intwari akamisha nkasengana n'abantu nibamenye urugamba ndiho ndasonza uyu mwana mwumvise Theophile Nyandwi twarabanye tubana imyaka 6 turi muri iyo nzara tugasenga tukabura ikintu cyo kwiyakiriza tukayakomeza twaba twagize tombora nk'izo mpungure zihari nabona nk'ikiro cy'ibishyimbo nkabona n'agakoroboyi k'ubuto nabona n'igitunguru tugashyiramo tukamera nk'abantu bariye inkoko wagere iwanjye wasanga izo mpungure twazitetse n'ibishyimbo kubera ko wenda umaze iminsi wirira ifiriti urya n'ibindi biryo n'akanyama ukumva birakuryoheye iyo byabaga birimo ayo mavuta wumvaga bikuryoheye cyane ukazamwira ngo ariko mama fanga wazatubabareye niwongera guteka ibi biryo ukaduhamagara ku mutima nkicecekera nti ntubizi ibyombamo inzara iraturya turakubitika mbese nabaye mu buzima bukakaye abantu banande bakabona nka kwa kundi bavugaga ngo i Nazareti nta kiza cyazahaturuka bakibaza batariko se uyu muntu ni ibiki nibonye mba mu bigeragezo bikaze igihe cyarareka mbabwire nta hantu Imana itakura umuntu nta kure kubaho Imana itageze umuntu Imana yarantabaye inderera abana barakura ubu n'abagabo abandi n'abagore najyaga mvuga nk'abareba ntariko suba aba bana koko ariko nkararama nkareba mu ijoro ngasenga y'uburyo bwose nariye ntariye nkaguma mu masengesho biranyubaka biramfasha nta n'ishyari nagiraga nta n'umushiha ngo umuntu yambaye igitenge cyiza ngo yashubijwe ahubwo nahitaga nuzura umwuka wera ngashima Imana nubwo mwene data atabawe ejo ni njye ariko uyu mugabo arambika uyu mugabo yaranyambitse guhera ku mutwe kugeza ku birenge niyo nambaye ibitenge njyanisha n'ishakoshi n'inkweto Yesu yarabikoze rero igihe kigeze mbaho byari urugamba rukomeye kuko ndi n'umupfakazi umutware yaje igihe cyageze kugera arapfa sigarana n'abana njyenyine murumva ko bitari binyoroheye no gusenga kandi ndagira ngo mbamenyeshe abanteze amatwi banyumva ntabwo ibigeragezo biza ku muntu ari uko yabihamagaye utazabona umuntu ari ku rugamba ari mu mageragezwa ngo umwihe umuseke burya ntabwo aba yabihamagaye nta n'uruhare aba yabigezemo noneho igihe cyarageze ngira abana harimo by'ukuri harimo abajyaga gutega hari n'abandi batateze mbiciro ry'umugani gutega bagira indaya babiri bigize indaya umuto navuga ko ari bucura mu bakobwa yigisha umukuru yigishije umukuru nakomeje kuba ku ivi ku karagoni Yesu wantabaye koko wanyirije abana bakisiga bakakaraba nkabona nkabwira Yesu ni dore baragiye ubarindire mu nzira bari bugendemo kuko nzi kuzi gutabara uzanabara ntabwo ariko bizahora noneho igihe kigeze umukuru umuto yayigishije umukuru bikamunanira akagenda kurura ibise ibirenge ntabwo ntari kubundi ibi bintu bamo ibi bintu ntujyamo ukurura ibirenge nubwo uyu mbona agukarihira abakwigisha wamba bari ukajyuza tumwamba bari tukajya tujya gusenga koko ko Imana izabahindurira amateka ikabaha icyo gukora ku rwose ko Imana izabarengera dore nibyo nabonye ntibibanyura mwumva mushaka kujya kwicuruza muri ubwo buryo ariko ntago nabaga nabohereje abantu banyumva babyumve ko nabaga nohereje abo bana kandi rwose Imana yahuhagamo igaca kanzu ntabwo rwose twigeze turambarara ngo umuntu apfe umwukuhere kubera inzara noneho rero igihe kigeze nkajya ndeba abo bana
ngakomeza nkasenga ngasenga ariko ngasenga noneho kubera ya masengesho yagezeho nabo abakuraho kajubona barimo barabyanga ukabona biganyiriye bagejeje nka saa sita bakiri mu rugo havuga nti ndiyo nti Yesu birimo birakora wa muturi urimo rawukura ukabona barimo bacaza atari kubuturajya hehe kuko atari kubutwahura n'abapolisi cyangwa abasirikare bakadufara nubundi se mwagumye mu rugo ubundi murajya hehe nuko none yagiye cyarageze wa mukuru aragenda aho yajyaga gutegera ahahurira n'umugabo gose ntago njya ninya kuvuga ibi bintu no kubiyamya kubera ko Yesu aratabara hakaba hari umuntu wakoraga ahantu aramwikundira aramubenguka amushyira ku ruhande aramubwira atariko hariho n'igihe yamwinjizaga yari umusikirita aho hantu atari kubundi wankundiye nka kwishakira kw'ibi bintu by'amatari ibyawe koko wambabariye bukeye uwo muntu aramwikundira uwo mukobwa wanjye ariko akaba yari yageze kome icyifuzo arambwira atariko ma wambwiriye Imana uhora ubwira kuri umurokore ikazama umugabo ntindayisenga ndayibwira igihe cyarageze rero uwo muntu barihuza barashakana ha wahasigara wa wundi muto rero Mana yo mu ijuru uzi kuri ya muto yazaga yagera no ku marembi wanjye agwa hakaba yagiye bamunzani ariko Yesu uri intwari mu ntambara Yesu uratabara uhindura imvugo mu bantu ugahindura amateka ku muntu noneho yaza yagera no ku marembo akantuka adandabira nakaba yagiye bamuzanye umunsi umwe araza aranuka musaza wanyicaye iruhande bakurikirana oya ntago bakurikirana akurikira hari umukurikira arangije arambwira atereka nkubite kare agakobwa ndamwanganiwe nkubite agakobwa kihorere ni igihe cyo kunuka buriya Yesu azagahindura kabivemo biriya bintu ntabwo ari umurage si umurage namuraze biriya bintu azabivamo byo kujya gutega by'uburaya igihe cyarageze kuko nkomeza guhura n'ibyo bibazo nkomeza gusenga nawe aza kunyibwira atari koma wansengeye Imana ikampa umugabo koko ndasenze igihe kigeze Imana yaje kumuha umugabo ubwo haraho bahuye bigendera muri ibyo bintu byabo babagamo by'uburaya nyine wa muntu aza yakora yari umumekanishi aza gukora imodoka ari niba baramwibyemo radio baramufunga atari we wayitwaye akajya mbwira ngo ariko ma ngo wansengeye ko hari umuntu w'inshuti yanjye kandi ko mbona uriya muntu dushobora kuzabana ni ati baramufunze afungiye mageragere nkomeza kumusengera igihe kigeze baramufungura bamufunguye byabaye byiza ashakana na wa mugabo n'umugabo araza aranyiyereka arambwira ngo umukobwa wawe yambwiye kusenga Imana none iramfunguye ubwo baje kubivugana igihe kigeze bajyana iwabo bageze iwabo baramukunda cyane baramubwira ngo ahubwo uyu niwe mugore niwe ugomba kurongora ubwo rero Imana yarantabaye barashakana bamenyeje gushakana ubu baranabyaranye iyo si Imana ihindura amateka kumva umuntu yategaga iyo umuntu abivuga ntago abantu babyumva ntago bumva uburemere bw'ibyo bintu kujya gutega uwo mutasezeranye utazi ko hari ikintu ari buguye Yesu yarandengeye ankiza umwaka nkuririra indaya mu rugo kandi wenda bakunze bibokamana TV ntabwo byari ibintu byoroshye urumva kuba wari umubyeyi w'umukristo noneho abantu bakabona abana bawe barajya gutega ngira ngo byagukuraga ikigeragezo cy'amagambo bamwe bavuga ati yo ati ni wubatuma ni bwa bukene ntabwo byari byoroshye ntabwo byari binyoroheye nari iciro ry'umugani bavuga ko nta kintu cyazaturuka iwanjye ariko igihe cyarageze barashaka bamajije gushaka hari ikintu Yesu yakoze cyemeza mu mudugudu ntuyemo n'umurenge no ku karere ka Nyarugenge Yesu angaruka hankorera surprise ngiye kubona mbona Imana inshingiriye muri abo bakobwa bandi mbona iwanjye hasohotsemo umugeni wambaye agatimba si ubwo byari byoroshye ariko ubwo murimo murabyumva ibyo bintu ntabwo byari byoroshye mu rugo rutahwamo n'abantu bajya gutega Imana iravuga ati ntabwo ari ibyo gusa ndaje nkukorera ikindi gitangaza irongera ishingira n'undi nawe ikirori kirakomeza
imana rero ntabwo izabura kwibigenza ku bantu bayubaha kandi nuba nurimo kugeragezwa ntukagire ureba abantu nabi ngo basharirire nge nafashwa gano kugera mu rusengero ngatambira imana nkanezerwa ntumunsu umwe yari kwiri imbere yanjye imana izayihirika nange neme ne kugenda afite ipfunwe mu nzira imana izantabara imana yanyijije urubwa imana yanyijije urubwa ahantu ntuye imana iratabara imana yampinduriye amateka babana rero ubu barakuze abandi barashatse abahungu barashatse nabo bakobwa barashaka murumva ko nabo ngabo ndabyizeye ko inkwano nzazirya wa wundi mukuru wavugaga ngo nzamusabira imana umugabo yaje kwirega arangije ategura na kado amagurutsa mu bantu yaje kwirega banuye aravanga mango akira kado nagutegure ngo kuko narakubwiye ngo usengere usabira imana umugabo ngo uyu namuzanye naje kumukwereka akira kado yishimye imana rero nabari anzarya inkwano nese ko abandi naziri nzazirya ndabyizeye umugabo twizeye ni intwari ku rugamba mu ntambara ni rudatetereza abasenzi urugamba rugeze mu mahina iyaje gutabara ntabwo yitwaza ingabo za oni iyaje gutabara nta muntu ajya kugisha inama Yesu yarandwaniriye ndabibona amagambo ashirivuga nange ubu ndagenda nemwe nta pfunwe fite nkomeza kuba mu bintu bitoroshye ntago byari binyoroheye kuba mu bana abana ibintu bimeze gutyo nkajya avuga ni nabandi manu bahagarareho ariko imana yumva amasengesho nafashijwe na ririya jambo rivuga riri mu butumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ntabwo tujya kurisoma riravuga ngo igihe kiraje kandi kirasohoye abasenga by'ukuri basengere data mu mwuka no mukuri ngo kuko data ashaka ko bene bari bo bamusenga ngo imana ni umwuka n'abayisenga bayisengere mukuri no mu mwuka bataryarya buriya imana ikunda abantu bayegera imana ikunda abantu bayiha umwanya ndakumbuza abantu baneze amatwi hirya no hino mujye muha imana umwanya muyiha umwanya ariko nimba imana yarahaye umuntu gukora televiziyo ibibera muri amerika tukabibona turi mu rwanda ibibera mu rwanda bari mu burayi bakabibona ese ugira ngo iyo wihereranye n'imana ntibibona Yesu atugirire neza Yesu adutabare noneho rero nkakomeza nkatitiriza imana irandengera yumvise uwo muniho wanjye yumva gutaka no gutakamba imbere ahirengeye imfasha mu bibazo narindimo imfasha iwanjye hari harasenyutse abantu ahana imana itakura umuntu Yesu Yesu warantabaye ibishinyikiyeho nkabona bigiye kugwa ariko mu ijuru hari imana hari imana yumva gutaka kw'abataka ariko mwankundiye mugaha imana umwanya muri mwebwe koko ikabona icyicaro muri mwebwe ku imana yumva amasengesho ntago igiye apfobya naya umuntu utagira ashinge na rugero imana yumva amasengesho mwankundiye imana mukayiha umwanya muri mwebwe mwankundiye mukayiha igihe imana ishaka kuyiha igihe niba waravuze uti ndayirirwa imbere nigomwe kurya erageza abaza n'abantu ngo mutirije ubusa munshaka ngo mwirije ubusa kangaye munshaka murambura gusenga no kuganira n'Imana rero nibwo buzima ni imibereho mu kazi ukora ugasenga yasaha igeze muri bagiye muri pause warangiza ugapfukama niba ari no muri biro ukabwira Yesu bwira Yesu nk'inshuti yawe Yesu ni mwiza azagutabara kandi azakurengera yarandengeye uwo mwami w'abami yarantabaye ankiza urubwa ankiza ipfunwe kuko najyaga ngira ipfunwe ngasengana n'abandi ntubungubu ariko mana ubu ngewe ibyanjye bizageza hehe wandengeye kuko kuzi gutabara imana irandengera imana irantabara imana iranyubakira mbona bizanwa nkavana ese ubu bizaca imana ifite inzira nyinshi umuntu umwe yaragenekereje ni umuntu nyine aravanga ngo inzira z'imana zirenze imyenge ya supanete ntabwo mubona ukuntu ingana inzira z'imana zirenze imyenge ya supanete imana yarantabaye mbona ntibinguyeho mbona n'ubu ngubu ndashima imana yashyiriye amashanyarazi mu nzu nahita akura umuntu we mana ishyira amashanyarazi mu nzu nanjye ndakanda ku gikuta we nanjye ndakanda abandi bose baracanye mbasigayemo hagati imana irandengera nanjye ubu ndakanda ku gikuta
umuriro kaka imana yagize neza imana iratabara imana ikanyambika imana ikanyambikira abana imana yagize neza n'umukozi w'umuhanga nabonaga icyo kigeragezo ndimo nabona rwose ntaziherezo ryacyo nkabona bizamara igi umva nawe baze guhera muri 95 tugiye kugera hafi mu muri 2019 aha ngaho mbira ndi muri ubwo buzima nshaririwe mbese bikomeye bikomeye nkibaza ngo ariko mana ubu bizageza he ariko ndagukumbuje nkukumbuje gusenga ujye ubwira Yesu nk'inshuti yawe hari ijambo hariya muri Yobu ibice 9 umurongo waho wa 5 ngo yimura umusozi utabimenye mana ijya yimura umusozi ikawubika n'uburakari bwayo hariya muri Yobu nanone ibice 5 umurongo waho wa 2 harava ngo hamagara hari uwakumva wakwibwiriye Yesu nk'inshuti yawe Yesu kwa duhishira ko Yesu yamishije muri ibyo bigeragezo by'abakobwa bangahe babiri bajyaga gutega n'abandi ubu ntibazabona abagabo we ntibazabona ko bose bajya gutega ariko Imana yarandengeye barubaka urugo rurakomeye barabyaye iyi Imana izi gukiza umwaku umuntu yanyijije umwaku yanyijije igisuzuguriro n'amagambo yasezereye Imana yasezereye ubwo buraya urugo rwanye mbona ndemye imana y'amahoro yagize neza imana yagize neza ni umukozi w'umuhanga ni rudatetereza abasenzi iyi imana yacu ni karuhura iyi imana ihindura amateka kumuntu agahinduka kandi ndagira ngo mbwire abantu barimo kunyumva iyi si yose neza amatwi hari ijambo riri mu byahishuwe reka turisome byahishuwe ihe ibyahishuwe ibice 22 umurongo waho wa 15 ye nkunda ijambo ni ryiza iri jambo riravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora Yesu aturengere ukiranuka abantu bareba naho batareba ndakwinginze ujye ukiranuka no kuri telefoni ukora ibyo gukiranuka kugira ngo utazahura n'umuyaga w'ishuheri iri ni ijambo ry'Imana ribitubwiye Imana y'amahoro ituganze cyane dukora ibyo gukiranuka si njye waryanditse ni umwuka nyine ubwo urizanye dukiranuke no kuri telefoni kubera ko nukiranuka kuri telefoni niyo umujura yayikwiba yayigarura kuko barazintwaye ebyiri mbwira Yesu ntariko Yesu kuzi ko ntabekera kuri telefoni kuzi ko izi telefoni wazimereye umurimo ko bajya bamamagara bati ngwino mwivuga butumwa dore ko rwose Imana yuguruye amarembo njya za Uganda mu minsi yashize najyaga njyayo za Burundi na Congo nagezeyo ntuzi ko ngenda nkajya kukwamamaza kandi Yesu niyamamare niyamamare Kristo izi telefoni ko ari iz'umurimo wangaruriye izi telefoni zanjye bari bazinyibiye Kimironko ngeze muri Nyabugogo ntazi wazitwaye telefoni abapolisi bafata abajura bazinyibye telefoni zanjye ndazibona nkaba nkangurira abantu rero ngo akantu gato kakubuza ubugingo ni ukuri Imana dushoboze mu gukiranuka muri byose twihana twakira Yesu nk'umukiza kubera ko igihe kizagera tugaca imbere y'intebe y'imanza buri muntu wese azimurikira ibintu yakoze akiri muri uyu mubiri kandi byose byarumviswe Imana ituganze cyane kandi Imana idufashe cyane. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV mwabyumvise nk'uko nabibabwiye ko uyu mubyeyi afite ubuhamya bukomeye. Mama uhenda umuntu uri kureba iki kiganiro cyangwa nanjye wenda ndagira ibyo nibaza nagiye ntekereza kukubaza mbere yuko uribwa n'inzara ubundi wakiriye agakiza gute ni ibiki wanyuzemo wenda bikomeye mbere yuko wakira agakiza hari usibye inzara yakuriye nta bindi bigeragezo nk'uburwayi bukomeye n'ibindi byinshi waba warahuye nabyo kugira ngo abagukurikiye iki kiganiro babashe kumva ibihamya by'ubuhamya bwawe ibigeragezo by'uburwayi byanambayeho nari nanabyibagiwe Imana imbabarire nararwaye ndagenda umubiri ushiraho
abantu bambona batari ko buriya uriya ni wawe ndi twari tuzi urumva nari mfite ikigeragezo cy'uburwayi n'inzara nayo igateramo nkanakomeza no kwinjira mu masengesho nabo ni ikintu cyo kwiyakiriza ngo hari uburwayi bukomeye cyane rimwe ngewe ibintu byangeragaho nkasenga hariho n'igihe narwaye uburwayi bw'ibihaha nana mituweli nibitseho atari uko mituwera atari ukuyanga atari icyaha ahubwo nta bushobozi bwo kuba nagenda ngo nyigure n'igihe yaguraga igihumbi narakiburaga ngakomeza nkararama nkareba mu ijuru Imana ingize ubwo burwayi bw'ibihaha Imana yongera ndi ku musozi nababwiye imbaraga ziva mu masengesho oh haleluya hari imbaraga ziva mu masengesho hari imbaraga zimirizindi ziri mu maraso ya Yesu Kristo zanguye kanseri mu mubiri samunani zijo ayiwe data we samunani zijoro numva mbaye muzima barwaye kanseri Imana iranyiza inyiza ubwo burwayi bwa kanseri ndimo ndavuga imbaraga z'Imana ndimo ndavuga imbaraga zimirizindi ndimo ndavuga imbaraga nta hantu Imana itakora umuntu ndakwifuriza kugira ngo unkurikire kuko ujye wegera Imana izagukuramo ibihosho bikurimo Imana yagiye inkiza indwara nyinshi ntarondora Imana ikankiza nabuze n'ubushobozi bwo kugera kwa muganga nafite iyo mituweli murumva ko nari narahuye n'ibigeragezo bikomeye umuntu uri kutureba aravuga ati kanseri rimwe na rimwe hari igihe abantu batanga ubuhamya ngo indwara zikomeye zirakira ugasanga bamwe barabipinga ati wapi yakize ryari yaramyimaranye igihe kingana iki wenda ubutubwira ku burwayi bwa kanseri byagenze gute wamenye ryari kuyirwaye wakize ryangirize ngewe nabaye aho nkajya ndibwa cyane bimara igihe kinini cyane guhera mu mutwe kugeza ku birenge ahantu hose naragugunwaga no mu mavi ibintu bigasya bukeye nababwiye ngo nabaga nafite na mituweli ariko Imana yabanye na bose Imana yabanye na Basaduraka na Meshaki na Bedenego mwitano ari gurumana umuriro iyi Imana ntaho yagiye mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka iramwemera iyi Imana iyo yegereye oh haleluya irakwegera Imana narayegereye ikagica mu bakozi bayo muri iyo saa munani z'ijoro nari ndi ku gasozi k'impozamarira kari agasozi k'impozamarira mageze ibyanjye Imana igenda ibikomozaho byose nta n'uwo nabwiye aye we ndafashijwe we ndafashijwe nongeye kwibuka ineza y'Imana noneho umukozi w'Imana avuga ngo hano hari umuntu ubabaye guhera mu mutwe ibintu birimo gusya bigenda mu mubiri we bisya bigogora niko byari bimeze ndibwa ndi ku buribwe we ngaceceka ati guhera mu mutwe kugeza mu bworo bw'ikirenge numvise ijwi ry'Imana arimbwira iyo Mana yacu iravuga ntabwo ari Dagoni ntabwo ari Ashera ni Imana yitwa ndiho ivana ibishoboka mu kidashoboka Imana yakamije inyanja itukura Imana yabanye n'abatubanjirije maze ati tugiye gusengera uwo muntu nta cyifuzo nari natanze aho nabaga nidudereje nabaga nibereye nk'hariya bucece barasenga buzura umwuka wera imbaraga z'Imana zimanukira muri bo oh haleluya maze barangije nanjye numvise hari ibintu bihindutse mu mubiri wanjye numva ibintu bimvuyemo bibaye nk'ibisohoka uwo muntu arangije aravuga ngo umuntu wari urimo hano yararwaye kanseri Imana iramukijije we ni Yesu niyamamare Kristo intara y'umuryango wa Yuda igishyitsi ayewe igishyitsi cyo kwa Dawidi yaranesheje Yesu ari ku ngoma ntabwo yaheze mu mva imva yararangaye umuntu umwizera ntabwo azakorwa n'isoni Imana yongera kunyiza uburwayi kuva niga gushaka ndumva narashatse nko muri za mirongo inani oya za mirongo irindwi n'umunani gutyo naje kubatizwa muri 89 hari mu kwezi kwa 12 niho nabatijwe muri ADPR hari mu gakinjiro ariko dore igitangaza gifatika Imana yankijije uburwayi ibunyiriza mu gakinjiro kuko umuntu w'umukozi w'Imana yarahagurutse aravuga tumva hari umuntu uri muri riteraniro ariko Yesu ni mwiza nari naracecetse narumariwe noneho ubwo ngubwo uwo muntu aravuga w'umukozi w'Imana wari wayoboye aravuga ngo muri iri teraniro hari umuntu urwaye uburwayi bwo kwishimagura aho abantu batareba waba ubufite warabuburiye igisubizo
ati yaburwaye guhera ku mwaka umwe kuzamura ukarenga ku myaka 35 nge rero yari irenze 35 nari ngeze muri 45 ubwo burwayi mbufite bwo kwishimagura abantu batareba bwaranze utaguje umva igihe cyaranageze nanapfakaye byari ikintu gikomeye ku buryo ubwo burwayi bwaguteza abadayimoni bo kwikinisha byageraga mu gicuku bwamfata ngatega amaboko nkabwira Yesu ni nabara ntabaruntsindira umudayimoni wo kwikinisha Yesu kandi hari abantu bajya bikinisha bagasambana n'abadayimoni mu buriri bagasambana n'abadayimoni batareba ndakwinginze nkubwire Yesu agukize n'icyo kintu kitazakujyana gehenomu ubwo uwo muntu arangije avuga neza cyane aravuga ati tugiye gusengera uno muntu muri iri teraniro mu gakinjiro yarasenze njya kumva numva imbaraga z'Imana zimanukiye mu mubiri wanjye numva ikiganza cya Yesu kinkozeho numva ibintu byanjye umva hari ukuntu Imana igukoraho nawe ukayumva neza numva umva iyi Mana mumbabarire nyivuge neza iyi Mana yankozeho numva ibintu binsohotse mu mubiri bimeze nk'intoze arangije akavuga tumva numvise ijwi rimbwira ko uyu muntu akiriye muri iri teraniro naze hano muhe mikoro atambuke mu bantu bose hari ku manywa yawe imana niza kugutabara zagutabara abantu bose bose babireba oh haleluya bose babireba ni imana yacu bwite ni imana igira ikikore ikakirema kandi kagikomeza nta n'ikinanira mu gihe cyashyizweho cyangwa mu gihe cyategekewe nirurangiza rwa burundu arangije ngo ni muhe umuntu inzira hari abantu benshi mu madirishya babaga bahagaze abantu ari benshi cyane ngo muhe umuntu inzira atambuke aze muhe mikoro ashimi nateye intambwe nkabwira bari mu nzira ngo ko mwampaye inzira koko mwampaye inzira ko muye na Yesu ku manywa yihango naragiye ahitama mikoro nti ni njyewe Imana irankijije umva mwene da nkubwire iyo ndwara yaragiye yo gahera igenda nk'ifu ntiheze kuva icyo gihe muri 2008 hari mu kwezi kwa 7 itariki niryo ntibuka ariko Imana yantabariye mu gakinjiro ku manywa yihango Imana irantabara ingizi izo ndwara urabyumva ko zari indwara zikaze Imana yamuhora ituganze cyane kandi Imana idufashe cyane Chuti bakunzi ba iyobokamana TV mwabyumvisha n'ukuri yuko shangaza afite ubuhamya bukomeye cyane n'umuntu Imana yanjuje mu bikomeye irangije iramukomeza kugira ngo azakomeze abandi turimo rero tugana ku musozo ubuhamya bwe burakomeye nta nubwo waburebure cyane ntabwo wabufata umuntu umwe ngo wenda uburangize nta nubwo yigeze atubwira wenda ubuzima bwo gukizwa mbere yuko akizwa wenda ariko nahongera ngo yatubwira ho gatoya wenda mbere yuko tuza tugana mbere yo gukizwa ako mwanyemere nkavuga ijambo riri muri Yesaya 50 akaba ari ryo ndangirizaho wenda mvuga nubwo buhamyaho gato ni ijambo riri muri Yesaya ibice 50 rwose mwihanganire mukunda ijambo ni ryo ryatuzuye ijambo rikubiyemo ibintu byose ijambo rikubiyemo kurya rikubiyemo kunywa rikubiyemo kwambara iri jambo ry'Imana ni inkota ijambo ry'Imana ni umuhigi rijya rihiga rikavumbura ni ijambo riri muri Yesaya ibice 50 turahera ku murongo waho wa 7 tugeze ku murongo wenda w'umunani riratubwiye ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma ntamwara nico gituma nkomera mu maso hanjye akamera nk'urutare kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni untsindishiriza ari hafi ninde uzamburanya duhagarare twembi umurezi wanjye ninde wenda reka ndekeraho Imana itugirire neza Imana idusure kandi Imana ituganze cyane nagiye mfashwa n'iryo jambo ry'Imana kuko umwami Imana azantabara oh haleluya amina haleluya umwami Imana ajya tabara umwami Imana ajya hindura imvugo ajya subiza mu muntu intege akamurengera ataryaga karya atambaraga kambara umva Yesu yanyambitse nk'ikigori Yesu yajyaga ambwira ati nzakwambika nanjye nkajya nambara hari igihe nibaza ngo ariko ubu ngubu wampa nk'imiguru 10 y'inkweto
ndangije ndagaruka ngo kwanyijije canceris kwanyijije bura burwayi bwo kwizimbagura nti Yesu nimbabarira ndatandukiriye eh ngarukira hafi Yesu arangije aterura imiguru 10 y'inkweto anyereka ko byose abishoboye nawe ndakubwira uri mu kigeragezo wihangana ukomeza ubane n'Imana gusa ukomeza usenge isaha yayo nigera izagutabara ihindura imvugo nawe ugira ijambo eh nawe bajye bakubwira ati kora iki ngiki ubwo rero ako kare gaciyeho kuko umwami Imana nyine yarampagariye izantaba oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah oh hallelujah amina hallelujah umwami Imana azakurengera umwami Imana azagutabara wowe uri mu bigeragezo wowe uri mu ntambara zikomeye wowe uri mu ntambara z'ibigeragezo by'urudaca wowe uri isubuzo urabyukugasanga wa musozo guhagaza imbere rimwe Imana izawimura goriya tuhagaza imbere yawe igihe kirekire uzasanga Imana yamukuyeho na wumva amashimwe shimye Imana ko yantabaye yankijije umwaku yaramwakuye yarandengeye nange ndavuga bikemera nange ndacana imbabura bikemera kubera ko nta hana Imana itakura umuntu nta kure kubaho kutajyana umuntu nta n'umuntu wanjye wapfuye yishwe n'inzara Imana yaraduhishe nta n'uburwayi bwishe ngo kuko nta mituweli yaboye naricecekeraga nkazenguruka bucece nta nabo nabwiraga Yesu ariko wagiye ubwira Yesu nk'inshuti yawe ibikurembeje ukabibwira Yesu icyambere Yesu ntaza guteza abantu Yesu ntabwo aduteza abantu nta uzamenya ibintu tubamo ujye ubibwira Yesu ubwo rero uyu mugabo witwa Yesu yankuye ahantu hakomeye nari ndushye nari umutindo wo kubabarirwa byonyine uyu mugabo witwa Yesu ikintu abanza guha umuntu yateye intambwe yo kwihana wagatera 99 musanga Yesu ni utera 99 asanga umuntu wihani icyambere abanza kuguhana amahoro yo mu mutima nari ndushye nakundaga Primus naguraga ipaki tabisa 12 z'igitondo izindi z'umugoroba nkagura indi paki hakararamo amasegereta 5 ubwo ntago narindushye nkaba umumanyura amazi nkanywa za mitsingi nkanywa za Primus ariko nari nta nubwo nasekaga nubwo nazinywaga zashiragamo nkongera nkasubira bubise ukabona ndashare ntago najya gaseka abana bajye bavuga ngo nta ninyinya nakwerekaga ariko Yesu ampa amahoro yo mu mutima amamagarandushye ampagakiza Yesu ankiza ubwo burushye ankiza gusinda ankiza ubwo burushye bwita Yesu ukiza umuntu kurya ubugoro Yesu ukiza umuntu yewe wacu watambutse uyunje nkurikiye igeze gukomeza ku kintu cy'urumogi nanjye nigeze kurusomaho ngo numve uko rumeze narindushye ariko Yesu we haleluya nuhabwe icyubahiro nuhabwe icyubahiro mwami w'abantu Yesu ni wa mamare ni wa mamare Kristo ni wa mamare ni wa mamare warakoze Yesu Yesu natwe yaduhaye uruvugira abagore n'abakobwa erega nta jambo twagiraga jambo ry'ubugingo yaduhaye jambo umva Yesu yagize neza natwe abagore n'abakobwa turamuhamya ntitwabarwaga habarwaga abantu babagabo guhera ku mwana w'imyaka 5 w'umuhungu kuzamura hejuru nibo bari abantu mwisirayeli umuntu iyo yabyaraga umuhungu yabaga yabyaye umucunguzi natwe Yesu aravuga ati ngiye gucungura bari abagore n'abakobwa Imana yigize umuntu igira kamero nk'aka abantu ica muri Mariya kugira ngo twemerwe kugira ngo mugiye nk'iki tugire ijambo Yesu yaraturengeye kandi rwose Yesu yaradutabaye Imana yaradutabaye natwe ubu ntabwo tugitotezwa twagiriwe icyizere turavuga bikemera Yesu yaraturenge Yesu yaradutabaye nahimbazwe Yesu nahimbazwe muzi ko abagore aribo bagiye guhamya mu museke bavuga ko umwami yazutse kandi ndagira ngo nkumenyeshe nushaka ko ibintu byawe byihuta bikagira isoko uzahamagara abagore n'abakobwa babwire ibintu byawe bizagira agaciro bigira n'isoko byamamazwe ubwo rero Yesu yaraturengeye ibyo ni ijambo rya nyiri ijambo nagiraga ngo mbagezeho Yesu mu mwizere kumwizera ntago bikojeje isoni nta n'umwaku bitera Yesu yaraturengeye Yesu
umva yadukuye twari turushye mbese twari tugowe ibyaha byari byaradutsikamiye tugenda twemye ariko ubu turagenda twemye oh hallelujah amina hallelujah amina amina Yesu yagize neza Yesu akomeze kutwagurira imbago nawe akomeze kukwagurira imbago mwene da aguhire muri byose agukomereza amaboko kandi nabantu babyumva bizera umwami wabami azabarengera kandi azaza kutujyana amaso yose azamubona Imana yamuhore ituganze cyane ibaho umugisha nabatwumvise bose Imana ibiteze Kuti bakunzi ba iyobokamana TV n'ukuri nkuko natangiye mbabwira ko iki kiganiro gikomeye urumva ko uyu mubyeyi rwose uzakurikira ubu buhamya bwe burimo inama burimo impanuro burimo kwerekana imbaraga z'Imana burimo kwerekana Imana ikiza indwara zikomeye mama turimo rero tugana ku musozo ndagira ngo ngusaba ikintu mbabarira ufata umwanya uhagije wo gusengera abantu bafite ibyifuzo bitandukanye hari abantu benshi bari mu bigeragezo hari abantu benshi babaduha ibyifuzo ati nyaboneka ni mudusengere bari hirya no hino mu bihugu byo kwisi ndakwinginze nkugirireho umugisha ufata umwanya uhagije usengera ibyifuzo by'abantu ubundi tuze tugana ku musozo ariko mbere yuko usenga hari abantu bashobora kwifuza kukuvugisha bashobora gufashwa n'ubuhamya bwawe bagashaka kukuvugisha bagashaka kugukoreraho umugisha ndagira ngo ubahereze nimero zawe za telefone ubone nurangiza uhite ko urukira imbere y'Imana nimero za telefone 0785 33 0659 zisubiremo 0785 33 0659 akira rero mikorofone maze usengere ibyifuzo bitandukanye uko umwuka wera ari bukuyoboze mana nyiringabo mana mutwara utwara abatware mu izina rya Yesu Kristo izina rifite ubutware n'ubushobozi izina ryazuye raza ramaze kane mumva izina ryazuye umwana wa Yayiro niryo duhamagaye muri aya masaha ni naryo twishingikirijeho data tukweretse abantu barwaye indwara zitandukanye hari abarwaye za kanseri hari abarwaye za diabete hari abarwaye umwijima wa hepatite hari abarwaye za paralize hari abarwaye indwara z'ibisazi hari abarwaye indwara z'uburyo bwose uri muganga w'abaganga uri dogiteri w'abadogiteri nyiringabo imana ibiganza byawe bikiza nibikore ku barwayi ari abari mu bitaro sehashika abari Kanombe ababazwe abari muri koma ubagarure bazaguhamye bazavuga ko bakuye muri koma hari abarwariye hirya no hino mu mpande nye z'isi ukora imirimo n'ibitangaza ukiza abarwayi ukora imirimo n'ibitangaza byawe mana uko wakizaga abantu utambutse ukabakiza mwami wanjye abantu bagakira bakaba bazima ibiganza byawe nibigende biri mu muti wawe bikiza abari ku gisasiro cy'uburwayi abari mu bigeragezo bikaze hari abashonje hari abambaye ubusa mwami wanjye hari abatotezwa hari ababuze uko babigenza hari abangwa n'imiryango mwami wanjye tugutumyeho ngo urengere bariya abantu impande zose utabara impfubyi n'abapfakazi utabara abashonje utabara abashumeri utabara abari mu mageragezwa bakomerewe data utabare utabare abanyarwanda n'abanyarwanda kazi utabare impande nye z'isi kandi ukomeze kuturindira n'abayobozi ukomeze kubahaza ubwenge bwiza buvuye kuri wowe ndiwo bujye bubayobora mu izina rya Yesu Kristo kandi natwe abayoborwa twumve umuburo w'uko baduhugura batugira inama nyiringabo imana rero komeza kuganza wime muri iki gihugu cy'u Rwanda komeza gutegeka ugende hose mu nzego zose za leta ugende ahantu hose ukora imirimo n'ibitangaza kandi udusukire ububyutse muri iki gihugu ukomeze gucana umuriro w'umwuka wera abantu buzura umwuka wera abantu babona imirimo n'ibitangaza nk'uko kera wabigenjeje bari mu cyumba cyo hejuru buzura umwuka wera bose baratangira barahanura barerekwa bavuga inimi imirimo n'ibitangaza birakoreka indwara zirakira indwara z'ibyorezo nyiringabo imana ngaho komeza kuduhira muri byose kandi nyagora ku ngoma ushyigikira umurimo wawe ukomeze kutwitaho no kuturengera no muri iki gihugu kandi uduhe n'uburumbuke habe umusaruro abahinzi beze haboneke uburumbuke urakoze ugize neza urakarama tugushimiye ibyo ukoze n'ibyo uzakora twakiriye dushima mu izina rya Yesu Kristo niho tubyambaje amen